This is what happened on the last episode. Amezi abiri sara. Umve ko ari umuntu wa mbere mbwiye ko ntwite. Abandi bose ndabivuhakane. Haguruka mwereke. Genda wambare. Nubwo akiri mu gitondo. Mwereke hano umujyana. Okay, let me take shower first. Cyaza mani biri. Wallahi nasanze nari narakubereye akabicu ndabaye. Erega nawe uri kumbwira ibintu bitabaho. Nese ubu Delice yaba yarozwe bingana gute? Ku buryo waza umbwira ko akundana na Bert. Vite chef. Sawa boss. Vite chef. Sawa boss. Rekanze tuvugaye. Ntiwes. Bari ibiki se sha? Na bidasanzwe boss. No. Ejiti. Unita ejid. Unde se harugo nkiri boss wawe? Sare kandi cyora mangomba kubagomba. Oya. Ntacyo. Unita ejid birahi. Hanyuma se sha amakuru y'imisi. Ebyo nta kibazo, ngiye nta kibazo ubuzima ni bwiza. Ntacyo nshinje Imana. Okay. Ntabyo njya nkwifuriza. Kuzo cyane. Hanyuma se sha ko maze imisi ngutumaho ngo tuganire tubonane ntushake kuko tuvugana. Niye mpamvu. Boss, muri iyi minsi nari mfite ibibazo byinshi byatumaga nabasha kubitaba ariko urebye ntabwo bigiye kurangira mu mwaka. Ibibazo bituma utabasha no kumanaginga ni ibibazo nyabaki. Boss, ndabizi ko ari amakosa ariko ntabwo bizongera. Of course, of course. Ibyo ndabizi ntabwo uzabisubira. Kuko nawe urabizi byongeye ko nabigenze. Hanyuma se sha numuri fate neza tuganire mera neza tuvugane. Muri iyi minsi ufite akahe kazi? Akahe kazi se boss? Are you sure? Ko ukeneye ko ngusubiramo pre? Boss, I swear it was just one job. Just one job. Ikibazo ugira ni icyo gusa. Buriye is one job. Your one job ni uvamo akazi gahoraho. Ikindi pre. Uribuka nkubwira ko nagikeneye ko ukora ibi bintu. Icyo nshaka gusa. Go out there. Go have fun. Have many ex-girlfriends. Kubera ko ugize ikibazo wahura nacyo. Ntabwo nakwibabarira umutima wanjye. So, help me. As much as you help yourself. Boss, I promise ntabwo bizongera. Please, ntuzongere pe. Urabizi ko njya gufata nk'umwana wanjye. Nkaba nifuza ko ari kibi cyakubaho. Sibyo? Boss, ahino ntabwo bizongera. Ni ukuri kandi. Ariko niba nababaza mwaje ryari? Naje kera pre, hashize iminsi. Amakuru ya Ingrid. Ingrid? Arahuri, nta kibazo afite, ameze neza. Mwerukana ryari? Bose, ntabwo nabyibuka hashize igihe kinini cyane. Bameze neza bose.
ce n-a avut nici cei nu mă muri. Oi, Jane, nitwaji. Nitwande? Nitwaji. Nitwaji? Ego, nitwaji. Tari cima cu niște șapte sute cuvinte mi-a venit în zasul rabu mi-a îngheacan. Ei, ce sui nu mănzi? Ei, cum am zis că jumătate cum nani, nu gana în sânde îmi ambele, jumătate cum nani nici ce nani nu gana nici sânge am rostit. Ei, tabiu un vom zici o vuci mai mult maras. Ei, nicio afară zvo am gira. Aru gamba zango, album mi-a îngheacan zavit cu gutti. Gutti? Bazango album mi-a îngheacan zavit. Ok. Izabaye twagute basa kana rashoga dandara gushuka ese byo nizi na byari ngana gurutyo ubwire uko izabimeze se nzere ko utahita undapira ari ne ngiye wundi baramuzo bakanyishura arubumira avuga ngo shuga dadi yagicara bishimye amafaranga imana yaguhaye bwe kuyakoresha iby'imana yanga uki yumva waye mukira mama kwangiza ubuzima bwa mushiki wanjye birakunguye iki nawe wakagorije gashiki kanjye ushaka kuba umva ugarijwe n'ibibazo bigatuma washikwa byoroshye ariko usi umuti ahubwo ni ukubyongera hagara rukomere n'ubyumva gutyo n'imana izabigufashamo urebye nyine n'ibyo n'ibindi byinshi sha courage n'ukuri ariko nawe uri mushiki wanjye Le campari că culoan de banzi din Joan. Nu s-a apărit ce mi-a sugerat Joan. Dar e campari că e un truc. Ce a cum campari ce cariz? Bine, ai cu singura, ai de hanora hanie. Să nu ajungem mult amau hanja, ani Ewan, nara urgență atare. Nu cum vreau angoi de anul fiti visezi mamă tucă. Să nu ne nandim cu navo gag. Ne vom ajunge cu niți tumusazi. Are cu nama zemi un tataran. Un tataran ani ne arihă de jos. Ei ne sunu vana angi cu mici cumi rami tambona coco. Aho han, nara han. Han fiti visezi cuvis. Man, I'm sorry, bani musuko no. Uri amusaza ari amagambo yavugaga nta muntu mwitayeho. Atanitaye ko ari nabana. No ntageze kwistereza umugore we. Mana yanjye. Wallahi atagira mu mahagarika. Yahoze gato ko nisoke. Reka mbabone. Ampa funa nifiti. Eh, undi muzeye papa ntaba. Kuko nubu ngubu tugiye adahari. Nta muntu n'umwe wajya yahari ndakeka. Kuko buriya stories za muzeye papa nizo twese twadukurikiye. Abonye ko nake natinya kwivugira rwose muzeye papa uri yana hey it's gonna be fine Bertin I don't know I really don't know I've been starting to love that bastard Boniface you know even Hey, it's okay. Kuwaru tanye kumukunda na agaribi nubibi. Ahugo, kuwa mwisi mubi soza. Bitara fatendin here. I think that's a good thing, right? I hope so. Arikusi kuchanguzi yu nongabili ya koko. Uzimamvu. Nukari jichuchu mumutu kwa. Maneka kutisa kari ni wabari. Chano kure nipyo. Ura mujama ni jichuchu bja atari. Kwa kujizu ungu. Sini mvishkunu mujama shura kwa angu mkoga. Ubundi nago wabi no vika. A girl like you. Funny. Smart. Oh my god. Beautiful. That is way beyond. Kwa sumu mbo mwanari muzima koko.
ubu ni gihe uvugaga ni wowe dore ngo prince ni igicucu igicucu cyane nyire boss naho berito wende umukozi bakorera ure berito umukozi mukomere bawuje bidese umusa uryango se hari icyo mbashinja Nonese kubutugoye bona mabuje buri sanza ari nk'ibindi turimo. Oya we, oya. Muri nyanga mugayo ntimwabitinyoka. Nuko. Sara nyine najya kubwiye ko nawe nagiye ubwo nimukenera uza ndabafungura igipangu nta kibazo. Sara ari nayo ndaje mukanya. Sona kari nkaho nageze se? Nuko uri boss niwe wahageze. Muwe mwiriwe rero ubwo ngubwo reka mbe nayo ngiye mu mirimo ndabona muje. Icyamwe n'icyura musoro itekereza umutwe. Buriya rero nta kibazo na kimwe bafite. Jean-Bertrand, thank you so much. Thank you again. Kusubo, ntabwo uzamenya uko wamushimira. Arambe ahubwo. Jean uzabirambirwe. Nzajya mbona mbikubwira. But seriously, thank you so much. Continue to come see Papa Kat. It's like you got a series of September. And mostly, Kumba have your moves. It means a lot to me. So, I'm going to confide in you. Charlene, how was it? We're reaching the chamber. I'm going to try to go on the business. How did you manage for that? Don't worry, Kanjin. None se kuri kugenda. Harye ndabanza kugira iwanyu. Ukareshije gato. Terije wumva. Kunye ntacyo na kimwe nshaka kuvugana nawe. Ko nasanze ukuntu nagufataga bitandukanye no komeza. Nso no kwera iki naje hano. Wenda wasanga waje no kureba Berthe. Berthe se mureba mwiki uwe waba utagishaka kumbona Berthe akaba ari we wifuza kumbona sibyo kunaje mbisukatana hari awuzi kuno bira wambabaje Deri wowe numvaga ibintu bigenda no guhemukirana byakabaye ko hari ibya Berthe gusa ariko wowe wowe koko Deri ntabwo narigeze ntekereza ko ibintu by'ubucucu nkabire wabikora cyangwa ni Saranda wagushutse Saranda wimubeshyira n'inge wabishakaga. Egaroje. Berthe yaratubabaje cyane. Hanyuma se kubona kuri ariwe mwanzuro ukwiye. Kwihorera Deri. Ariko uzi ukuntu buriya Berthe yari yaje wese atatekereza ko wakora ikintu nka kiriya. Deri. Buriya ni uburozi. Roje ngiye mbabarira Deri nawe naje nje gusaba imbabazi. Ko nsuko nagutengushye cyane bitewe n'ukuntu wamfataga kandi nsuko wambaye hafi mu gihe Berthe yakoraga biriye naho mpamvu rongera ngo mbabarire mbaye ndusubiza ibihe inyuma ni ukuri ntago nakongera gukora biriya bintu gusa nanone simbyicuza cyane ko icyo nashaka ari uko Berthe ababara cyane akumva ukuntu nari imerewe ndetse na Saranda yabagameze akumva n'ukuntu umutima uryana ariko Deri ko kera ari umukobwa mwiza uvugisha ukuri ucisha make umutima nkuri awukuyeho koko Deri uzi ko biriya bintu ari ikintu kibi gikomeye Roje nanjye si ngewe ni ukuri ni abantu tugenana nabo buri munsi cyangwa ibyo ducamo kuko ndanjye ndibuka rwose kera ibintu byose ari amahoro ariko nashwaniye na Saranda nkajya mu cyaro ndavuga Saranda bi byose kuri njyewe ishuri rigahagarara kandi abandi barimo kwiga jerekana ari iri ku mutwe buri munsi burya niyo waza ugasanga ndimo guseka ariko nyine biba bitandukanye n'ibiri imbere muri njyewe rero niyo mpamvu itabiguye gutekereza ibintu nka biriye nubwo nambizi ko nyine atari byiza Ubu no kuvuga ko buri abugore bwose ari nzika rora panze kuva kera. Ya numvaga Berthe agomba kubabara, akumva ubabare bwose bubaho. Ariko ibyo byose nyine nabikoze nirengagije urukuzamfata.
niyo mpamvu rero naje hano kugira ngo usabe imbabazi. Umbare wongere umfate nk'inshuti yawe ya mbere. Niyo Berthe we baratamba barira nta kibazo. Nyose urambabariye. Ibi ni ibiki Sara? Ni agakoma. Nise kubizanya kandi bizi neza ko nakunda igikoma. Ibyo rero nibyo ugomba guhindura guhera uno munsi. Cya Sara sinkunda igikoma pe. Ubwo se none ndebera bizanye paka n'aha ngaha. Kutongeho no kuba nabyutse nyitekera. Ubwo se abantu bakubonye bavuze ngo tuswa cyangwa ni umurwayi urembye ugemuriye? Sha, nayo ubusa urakinkoda. Sha Sara, ntacyo ndi bumwe pe kuko aha ngaho ndi byo nywa ndabizi. Nase usanze umwe bityo. Mara nsigaye nywa amazi ashyushye arimo isukari gusa. Ibisazi. Gusa nyine nta kundi nabyeze ko numva ari byo mba nshaka cyane. Rero Albine, impamvu nabyutse neka kano gakoma. Hari umuntu mukuru wambwiye yuko gafasha ababyeyi cyane, bigatuma n'abana babo bagira ubuzima bwiza. Akora isaze Sara. Kubera iki? Kubera ibyo bintu uvuze Sara, ku mubyeyi wabyaye. None kandi njyewe ntabwo ndabyara. Ahako nawe nyine ugomba kugerageza ukabukimenyereza kugira ngo bazakurane ubuzima bwiza. Akunda umerano, uzi ko umwitaho kurenza umubyeyi we. Ese undi papa w'umwana uramuzi? Jesus. Akundi Sara, ufite imyaka ingahe ku buryo utekereza ko ntazi umuntu wanteye inda? Cyangwa usigaye ubona ndi umukobwa ujya mu bahungu benshi ku buryo wumva ko ntazi se w'umwana wanjye? Nicyo ushatse kuvuga? Oya. Albi wenda aho ngaho nari mbajije nabi, ndabizi neza yuko uri umukobwa udahura n'abahungu benshi. Hakosa undi n'indi. Sha Sara, rega ibintu byambayeho byo gutwitana ngo ari ibintu nari nagambiriye. Impanuka nk'izindi zose, gusa zivanzemo n'ubucucu bwinshi. Kuko na se w'umwana ntabwo ari umuntu utwara inshuti cyane. Umushuti wanjye uri aho tutari ibyatari. Ubwo ni ukuvuga ko nawe atabizi. Sara, umuntu wenyine ubizi ni wowe kandi nta n'undi nkeneye ko abimenye. Ibyo urabyumva? Ego, nabyumvise Albi. None se ayo shusho neza yuko we atagomba kubimenya ko mu nzira hari umwana we urimo koza? Sara, nta n'ubwo agomba kubimenya na gato. Kuko nabimenya nta kindi kintu ari bukore, arata umutwe. Cyangwa se ananyihakane kandi nta n'ubwo naburana. Kandi ikindi nta n'ubushobozi afite ngo byibuze anamfashe. Rero nahisemo kubyimenyera njyenyine. Ndike gukomeza kumushyiraho ibibazo byinshi. Kandi n'ubundi aracyari na mutoya cyane. Ariko urabizi neza yuko bizarangira ubimubwiye. Hanyuma mama wawe se uzabimubwira ryari? Kuko urabizi neza yuko mu minsi mike yenda iri bube yatangiye kugaragara. Kandi urabizi ko ibyo byarushaho kuba bibi cyane. Shasera, mama wawe nta n'ubwo nzi, sinzi igihe nzabimubwira, nta n'ubwo nzi n'aho nzahera pe.
Nu-mi cuvânt ngo iki? Ntabwo mbyibuka. Sawa n'acho. Koraho n'uri mu iki wakantuwe. Cyane naje hano kujya mu cyatireho. Nubwo nagwa vuba utanutse deri. Namaze. Isundumeze neza. Kumaze iminsi mbonanye nta kintu kitayeho. Kwanza mbere na mbere gushuta kitafone yanjye. Byari ikibazo dufitanye. Telefone yanjye. Yawe. Isaro nduri kubona hano. Nuko rero, fone niba ari yanjye afite uburenganzira bwo kwitaba nshaka. Ubwo nashaka ubwo sinkita. Ubwo nawe wari uri wowe ntashaka kwitaba. Nusinge nagutwaye iki kugira ngo utanye itaba basi. Kuwa ntwaye iki? Ako deri, uzi ko ari wowe nyirabayazana w'ibintu byose. Izi waserera zose ni wowe waziteye. Ibyo urabizi? Ninde uhita ubishyiramo? Ninde deri? Atari Brenda warushye, wakagurya ikadatekereza, hajyaho umuntu wese akajyanye, kubera kudatekereza. Nyuma akisangana ko kabaye akana kabi kubera wowe. Wowe Delice. Pre burya ni ukuba uri gutekereza. Ntabitekereza se. Ngaho reba. Bitangiye uca inyuma undi mwana. Ntibirangiriye aho. Uzanye ngo twihorere. Ibyo ntibikunyuze. Ati ngomba gusenya umuryango w'abandi. Deli ntago uri umwana mwiza na gato. Mbwira mana, sinagutura amakuru hari ibirenze. Mbabura ibiganiro bya Brenda tubyibure. Kuko biriya bintu byarambabaje. Umva mureza. Mana uzi abantu babifuza ko Brenda yaba akabizi ko kwitama. Uzi ukuntu wangana? None we wa mugani wiwe yabwaye kuga promotion none uba wirakaje. Njye si ibyo ndi kuvuga Tese. Kuri bari ikintu cyabaye mu Mbanda nigaye. Nuko nakuraga biriya bintu na Brenda kandi atameze neza. Kuko rega biriya bifata nko kumufatira. Kundabye nashidikanya ko yaza kuba meze neza. Ntawe ari kujya mpamagara ziranshuro zose. Byaza karaka babi ntabwo kameze neza. Ibintu gasigaye gakura. Kabaye gashinze ka bitch kabi. Zundi wamva mu mugongo rya. Cyaza karaka babi niyo kaba karwaye kaja. Ubundi nuko kasanze ndi kuvugana n'Imana. Nari kugasimbukira nka gakoma ku buryo kari kuzakumva izina ryanjye kagahunga. Ako se ubundi we mupfiki kunyana nabigenderagamo ntazi n'ibijya mbere. Mani buriya bebi nagari ubwana bwiza na gatoya. Buriya Delice saranda na rura ruzingo. Bagiye umugambi w'uko Delice yikundisha kuri Berta. Yamara kumukunda just nyine kubona umuniga yataye umutwe bikabanyura. Rimwe rero njya kureba Brenda. Ndi kumubwira ukuntu ibitangaza byabaye Bertrand na Delice bakundanye. Aha. Uzi ukuntu aka bebi kangiza umusazi. Kanyumvisha ukuntu ibyo bintu bitabaho niyo haba iki. Kandi game yose kayizi man. Ubwo nyine umbeba ngira ikigoryo gutyo. Uzi n'ukuntu man Brenda. Uzi n'ukuntu Brenda yaramaze kuba inshuti yanjye cyane. Ibyo rero nibyo natekerezaga byose manisha nkumva nakica rero nawe nakubona muri kumwe mwese nkumva nabica ndese ngo ndabyumva arababaye cyane ariko rero nanjye ntabwo bari kubimpora mani sori nanjye niyo mpamvu naje kugusaba imbabazi gusa nanjye naje maze kubona ko Brenda ashobora kuba yaturuguye neza neza ariko se Brenda birarangira gute turakora iki kugira ngo agaruke ku murongo koko ko ngiye no kuba nisubiye mu cyaro guki kubera iki sugiye gusubira ndumva ashaka kuba nisubiriye ete si nibura nka zagaruka amashuri yaratangiye nubwo ntazi uburyo nzaryiga mana siko tutaherukaga kuganira se rega rumaze igihe ngurukana
ibaze nk'ibyo ntago narimbize gusa ngomba gukora uko nshoboye kose man ka Brenda nkakagarura mu buzima kakareka buriya bushinzi Chakora wenda, umunsi uzabishobora wenda uzambabaye.